Amahoro y'Imana abane namwe bakunzi ba Gozav TV, Good Samaritan Fellowship YouTube channel dukurikiraho amakuru atandukanye ajyanye n'iyobokamana, ibiganiro, ibihangano, imikino n'ibindi byose byadufasha kwisanga mu iyobokamana dafite idini cyangwa itorero ribogamiyeho. Amahoro y'Imana rero, imigisha biva ku Uwiteka ndetse no guhaha mu karonka bibagereho mwese abadukurikiye mu buryo butandukanye, abari mu mujyi wa Kigali, ari mu majyepfo, amajyaruguru, burasirazuba, burengera bwaryo, abari mu ntara ya gatandatu muri diaspora, namwe mugire ibyo bihe byiza cyangwa se namwe bibagereho, abari mu Burayi, muri Amerika, muri Oceania, muri Aziya n'ahandi hose ubwo ntavuze, usanga n'abadukurikira ari muri Amerika Latin, mwese mugire ibihe byiza. Mu mutwe w'amagambo mwayibonye ko zo kuganira dusubiza ikibazo twabajijwe na benshi nyuma yo gushyingurwa kwa nyakwigendera Padiri Ubaridi. Abantu benshi bagaragaje kwifuza bavuga bati uyu mupadiri nyakwigendera rwose azabe umutagatifu. Abantu baratubaza bati Gosafu mudufashe mutumenyere kuba umutagatifu bisaba iki, bikorwa bite, cyangwa se kuko birashoboka ko Ubaridi yaba umutagatifu? Ngira ngo mwabitubaje muri benshi cyane, hanyuma kwe ntabwo dushobora kubatenguha, turabibasubiza rwose twifashishije nyine icyo Kiliziya Gatolika ibivugaho, ndetse tunifashishe n'ubundi nyandiko z'abapadiri batandukanye bahangaha mu Rwanda icyo babivugaho, by'umwihariko Padiri Viateur Safari mu nyandiko zashyizwe hanze na Diocese ya Byumba. Tuze no kuri Padiri Cesare Bukakaza nawe yagize icyo abivugaho, hanyuma tubone gukomeza no kubasubiza cyangwa se no kureba kuri iyi ngingo. Niba utarakora subscribe bikore, kuko igihe ni iki kugira ngo hazagira ikigucika. Ushaka kubisangiza abandi nyine n'ubundi usharinga, comment uratubwira n'ubundi uti nanjye mfite ikibazo cyangwa icyifuzo cyangwa inyunganizi cyangwa ubufasha ubu n'ubu, ni nako n'ubundi ushobora n'ubundi kunyura kuri WhatsApp yacu ni guteranya 250 7 853 83202. Nuko bimeze. Hanyuma nge ndi Lucky Van Rukundo, mu kanya gato cyane turambure iyi ngingo yacu. Nyuma yo kwitaba Imana aguye muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika, nyakwigendera Padiri Rugirangoga Ubaridi, umurambo we waje kuzanwa mu Rwanda ugera i Kigali ku 27 ukwezi kwa kabiri cyangwa se Gashyantare. Hanyuma nyuma yaho ko gahunda yateganyijwe nako yagenze ku itariki ya mbere Werurwe, no kuva ku gatatu niho umurambo wageze mu karere ka Rusizi. Yageze mu karere ka Rusizi, aha murabibona ni hepfo aha kwa Musenyeri, aho umusenyeri wa Diocese ya Cyangugu aba. Aha niho rero umurambo waje gushyikira usezerwaho mu buryo bwateguwe mbere yo kurikizwa ku ibanga ry'amahoro, hubatswe nyine nyakwigendera Rugirangoga Padiri Ubaridi, ari naho yaje gushyingurwa bukeye bwaho ku itariki ya kabiri Werurwe, hari no kuwa kabiri. Iyi ni imodoka rero yatwaye umurambo ndetse ziwuherekeje, hari mu masaha y'ijoro. Murabona bazanye indabo baje gusezera kuri nyakwigendera, abihaye Imana, abapadi, ababikira, inshuti n'abavandimwe n'abandi benshi cyane cyane abakristo bo mu idini rya Gatolika bari babukereye, ariko nanone amabwiriza yo kwirinda n'ikwirakwizwa rya COVID-19 yakomeje kubahirizwa, no mpamvu abantu bari bake, ndetse no kugira ngo tugane nabo bitarworoheye muri iryo joro, cyane ko umurambo hakitse hafi saa moya n'indi minota muri ayo masaha. Urumva ko hari hasigaye isaha imwe gusa ngo ibihe byo kuva mu nzira cyangwa se byo gufunga ingendo ni byose birangiriye. Abantu barihutaga no kuva mu nzira
hatangamiye gahunda zo kurwanya covid, ariko amashusho twabashije gufata na yangaya. Bukeye bwaho ku itariki ya kabiri, ubwo hano kwa kabiri n'ubundi w'icyumweru cyashize, ubwo ni kwa kabiri Werurwe 2021, umurambo waje gushyingurwa, ariko n'ubundi haje kubaho kumusezeraho mbere gatoya kuva ku isaha saa moya kugera saa 3, hanyuma hakurikiraho umuhango wo kumushyingura. Haje kurikiraho na za mise nyine zitandukanye. Ibyo byarabaye mwabikurikiranye haba ku ma YouTube channels atandukanye ndetse no ku bitangazamakuru bindi bitandukanye, ariko noneho icyakurikiye ibyo no kwibaza ku byavugwaga n'abantu benshi batandukanye, bavuga bati ese birashoboka ko umunyarwanda by'umwihariko uryango Padiri Ubaridi yaba umutagatifu cyane, ko bisabirwaga na benshi nyuma yuko hari byinshi cyane hafi byose yujuje. Nako rero twagiye mu mateka tuza kureba icyo bisaba ndetse no kubyaje bigenda ngo abantu babe abatagatifu. Hambere mu kinyejana cya 10 nta murongo ufatika wakurikizwaga ngo hahemezwe ko umuntu yagizwe umutagatifu. Imbaga y'abantu iyo yabyemezaga hafatwaga ibyo bitangwa ni vox populi, hanyuma umushumba kiliziya akabyemeza mu ruhame, maze bakora umuhango wo guha icyubahiro uwagizwe mutagatifu, maze ibice by'umubiri we bikajyanwa kuri kiliziya nko kuri altari cyangwa ahandi hatagatifu, akaba ariho bishyirwa. Mu mwaka ni mu mwaka wa 993 niho handitswe inyandiko ya mbere ya Papa Yohani wa 15 yandikiye abepiskopi bo mu Faransa no mu Budage ishyira y'ururici mu rwego rw'abatagatifu. Ijambo canonization cyangwa se gushyira mu rwego rw'abatagatifu ryatangiye gukoreshwa na Papa Benedicto wa 8 mu muhango wo gushyingurwa wo kugirwa umutagatifu kwa Saint Simeon do cyangwa se Saint Simeon, ubwo ni mutagatifu Simeon wa Padoriro. Mu muhango wo kugirwa mutagatifu wari Simeon yaje kuba mutagatifu wa Padorirone. Mu kinyejana cya 12 nibwo hatangiye kujya hakorwa ubucukumbuzi umuntu yagiranye n'urubanza nyine. Icyo gihe Alexandre wa gatatu wari papa kuva mu 1110 mu 1159 kugeza mu 1142 niwe wabitangije nyine. Uyu nguyu uyu mupapa Alexandre wa gatatu. Inama nkuru ya Laterane wa 4 mu 1215 yabujije abantu guha icyubahiro kidasanzwe imibiri y'abapfuye batabiherewe uburenganzira na papa. Bangu ibyo bintu papa byonyine yabyemezaga. Papa Gregory wa 9 niwe washyizeho ibigomba kurikizwa kugira ngo umuntu abe mutagatifu. Ubwo buryo bushya bwakoreshejwe bwa mbere mu kugira umutagatifu Garigano Guitoti. Umutagatifu Garigano nyine wari uwihaye Imana wapfuye mu mwaka 1141. Iperereza ku byo byabaye imyaka 4 nyuma y'uko apfa. Hanyuma icyo gihe igenzura ryagomba kwibanda ku bintu bibiri bikurikira. Icya mbere, ukwemera n'ibikorwa byaranze nyakugenda akiri muzima. Icya kabiri, ibitangaza by'abaye akiri mu buzima cyangwa se amaze gupfa. Ibi bikaba ingenzi cyane. Nyuma mu mwaka 1634 nibwo Papa Urbain wa 8 yashyizeho inzira ziboneye zikurikizwa ngo uwapfuye agirwe mutagatifu. Harimo igenzura n'iperereza bikorwa n'urukiko rwa diocese, hakaza kandi ibiro bishinzwe bagasuzumana ubwitonzi n'ubushobozi amagambo n'inyandiko z'abasaba, kandi bagashakishwa amakuru ku buzima, imico n'ibitangaza byabaye kuserwa kuba mutagatifu. Ikindi, ibyo byose byarangiraga cyangwa se byose birangiye bikemezwa ko ari ukuri. Dosiye yashyikirizwaga papa akabyemeza mu nyandiko yandikiye kandi yandikiye nyine cyangwa se yanditse bihamya kandi akayishyiraho umukono. Hakurikiragaho isuzuma ku iyobokamana, ubutware, imico myiza, bikongera gukorwaho n'ibiro by'i Roma bibishinzwe. Hakemezwa hanyuma ibitangaza nibura nka 2 byabaye. Kugeza muri icyo gihe, kuva muri icyo gihe kugeza muri iki gihe turimo, ibi nibyo bikurikizwa, ariko byagiye bivugururwa buhoro buhoro. Ivugururwa rya nyuma ryakozwe na Papa Pahuro wa 2, aho yavuze ko hatakibandwa cyane ku bitangaza, ahubwo
hakavuga ku buzima bwaranze mutagatifu, kandi papa akaba ari we ufata umwanzuro wa nyuma. Muri iki gihe kugira ngo umuntu agirwe mutagatifu asabwa ibintu bikurikira: kuba umuntu yarapfuye kuko ntagirwa mutagatifu akiri muzima, kuba yarabayeho mu buzima bwa gikristu ari intangarugero n'imfura, ibitangaza nibura 2, gushyirwa mu rwego rw'abahire no ku rutonde rw'abagomba kwigwaho ngo bazashyirwe mu rwego rw'abatagatifu. Gusabira umuntu gushyirwa mu mutagatifu bikorwa n'umukristu wese, akaba afite amakuru n'ibimenyetso bihagije. Ubusabe bwe akabwohereza i Roma abunyujije ku mwepiskopi waho uwo asabira yapfiriye. Ibisabwa ni umwirondoro w'usabirwa, ibikorwa byamuranze, urutonde rw'abagabo bahamya ibimuvugwaho. Abo bagabo bagomba kuba bakiriho bihamye. Mu gusuzuma ibi byose rero habaho abavoka babyemeza, hakaba n'ababihakana, hanyuma hakaza kubaho gutora. Mbese bikorwa nyine nk'urubanza rukomeye cyane. Muri make ni ibintu bisaba igihe kirekire. Twavuga ko nk'umutagatifu Jeanne d'Arc wapfuye mu mwaka w'1431 akagirwa mutagatifu mu 1920, nyuma y'imyaka 189 yose. Aho ariko nabo baratinze cyane, nka Thomas Becket imyaka 3 byatwaye, Pierre de Verone na Antoine de Padoue byatwaye umwaka umwe. Bavandimwe rero, duharanire kuzaba batagatifu, tubaho mu buzima buzira amakemwa muri iyi si turimo. Tubeho mu buzima rero twubahiriza uko bishoboka indangagaciro dusanga mu Ivanjiri. Kandi Papa Yohani wa 23 na Papa Pawulo wa 2 bakomeze badusabire. Muri iyi nkuru yacu hifashishijwe ibitabo bitandukanye nka Regine Pernaud, La Sainte au Moyen Âge, La Sainteté d'hier est-elle pour aujourd'hui, qui paraît, Pierre Doloz pour une étude sociologique de la sainteté canonisée dans l'Église catholique, Archives des sciences sociales et des religions, volume 13, numéro 13, 1962. Padiri Safari wanditse iyi nkuru ku itariki 20 z'ukwezi kwa 1915, iza gushyirwa hanze na Diocese ya Byumba. Mbere yaho gato hari ikibazo cyabajijwe kiti: ese mu Rwanda ko mutagatifu birashoboka? Padiri Cezari Bukakaza yagisubije: mu kwizihiza umunsi w'abatagatifu bose ku itariki ya 1 Ugushyingo 2014, Padiri mukuru wa Paruwasi ya Kirehe Diocese ya Kibungo Cezari Bukakaza yijeje ko kuba umutagatifu umunyarwanda bishoboka ngo icyangombwa no gukora ugushaka kw'Imana. Padiri Cezari yatangiye asobanura ko abantu bashobora kwibeshya bakagira ngo umutagatifu ni umuntu w'ikimanuka utari umuntu nk'abandi, nyamara ni umuntu nk'abandi, nkanjye cyangwa se nkawe n'undi wari wese, ariko akaba afite umwihariko ukomeye cyane. Umutagatifu ni umuntu uba mu butungane, wumvise ijambo ry'Imana akagerageza kurikurikiza no kuryitondera no kuritoza abandi, agatanga urugero rwiza haba mu magambo no mu bikorwa bihesha Imana icyubahiro n'ikuzo, agakora ibikorwa by'urukundo bikomeye cyane ku buryo ashimirwa bigatuma yakirwa mu bwami bw'Imana. Muri Afurika hari abatagatifu batandukanye, ariko by'umwihariko mu bihugu duturanye 2 bari mu batagatifu bazwi. Muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo cyangwa se RDC hari mutagatifu Anuarita. Hanyuma muri Uganda hari abatagatifu benshi barimo Kizito na harimo ba Kizito, ba Karoli Rwanga n'abagenzi babo bahowe Imana. Padiri Cezari yemeza ko mu Rwanda naho hari abatagatifu uretse ko batandikwa mu gitabo cy'abatagatifu, ngo hari ankete irimo gukorwa n'abahanga ba Kiliziya n'abarayiki, bityo umunsi umwe bazagaragazwa bashyirwa mu bitabo bya Kiliziya nabo bakajya bibukwa. Ngo hari abanyarwanda bagenda bazamura amajwi bavuga ko kanaka yaba mu batungane, ndetse hari n'ibitabo by'abarayiki bigenda bisohoka, byose bizifashishwa muri anketi zikorwa hagatonywa umutagatifu. Icyo gihe Padiri Cezari yagize ati: nta kabuza rero ko ibihe bizahora bisimburana, u Rwanda ruzabona abatagatifu bandikwa muri ibyo bitabo bya Kiliziya
batangarizwa isi yose. Nubwo Padiri César afite icyizere ko mu Rwanda haboneka abatagatifu, yirinze kugira amazina atangaho urugero, avuga ko ibyiza ari uko ukubiharira inzego byakomeza gutyo nyine abantu bakareka inzego bizabyitangariza. Yagize ati ushaka kumenya ingero nziza z'abantu wasoma ibitabo by'abarayiki, wabonamo ingero nziza z'abantu bagiye bagaragaza inzira y'ubutungane. Twizera ko abanditsi muri ibyo bitabo bazakorwaho anketi bikemerwa bakandika mu bitabo by'abatagatifu. Ushaka umutagatifu ngo arangwa n'ibikorwa byiza bihesha Imana icyubahiro, bigaragarira mu rukundo rwa mugenzi wawe n'urukundo by'umwihariko rw'Imana yawe, bikagaragara no mu bwitange, ugukora witangira Imana na bagenzi bawe, ndetse ugahanira icyiza ukareka ikibi. Tugendeye kuri ibyo tumaze gusoma, yaba bya Padiri César wari muri Kirehe, tukareba n'ibyo twasomye n'ubundi kubisabwa kugira ngo umuntu abe umutagatifu, yaba kuva byatangiye kugeza n'ubu ngubu, birashoboka cyane rwose ko nta shidi Padiri Ubaride ashobora kuba umutagatifu mu gihe izi nzira nyine zikurikizwa cyangwa se binyuramo zaba zikurikijwe. Ubwo no gutegereza, yaba we yaba n'abandi bose afite ibikorwa nk'ibi by'ubutware, dukomeze tubifurize iruhuko ridashira. Ubwo n'abatakiri muri uwo mubiri ndetse n'abakiwurimo bakomeze iyo nzira batangiye gucika intege, kuko bahisemo neza kandi bari kumwe na Nyagasani. Niba utarakoze subscribe bikore, kugira ngo ukomeze kujya ukurikira buri kimwe cyose gishyirwa kuri Gosafu TV. Nawe kandi ufite icyo wifuza kudusangiza, amarembo rwose arafunguye. Nyura muri comment cyangwa se ukoresha ubwa buryo bundi twavuze, hanyuma Imana ikomeze ibahe umugisha. Mwese twabanye, njye ndi Lucky Van Rukundo ku bwa Gosafu TV.